Ariko si ubu nkore tidira cyangwa niryamire? Ah, ase reka niryamire, nzaba niga. Ugize ngo iki shaje? Ngo urashaka kuryama? Ibeshye se nze tubonane. Icara hamwe nze ngire ibibazo nkubaza. Mwarimu wawe yambwiye ko wabaye umuswa mu ishuri. Ariko se papa, ibi bintu byose bazajya bakubwira uzajya ubyemera? Reka reka reka, njyewe ndabihakanye, ntabwo ndi umuswa. Kandi nawe urabizi ko mu ishuri ndi umuhanga. Ah, ok, reka nze tubonane, reka nze nicara aho ngaho babimbwiye neza. Niko ngaho nsubiza rero ibibazo ngiye kukubaza niba ushaka kuryama. Twagiye. Ok, ngaho mbwira, Adolphe Hitler yaguye mu ruhe rugamba? Ibyo ni ibintu byumvikana cyane, yaguye mu rugamba rwe rwa nyuma. Ah, ngaho mbwira sha, u Rwanda rwabonye ubwigenge ku wuhe munsi? Ako papa, nawe rekera kwigira nk'umwana. None se ubwo ntabwo ubyumva ko nyine u Rwanda rwabonye ubwigenge ku munsi w'ubwigenge? None se utambeshye, niyo basinye amasezerano y'ubwigenge? Abayasinyiye ku mpera z'urupapuro. Ayiwa cyane, ukomeje kundya mu mutwe. Ubu minerval nkwishyura ni iki koko? Ariko sha ntacyo, reka dukomeze. Ngaho nsobanura impamvu itera gutandukanya kw'abashakanye. Papa, impamvu itera gutandukana kw'abashakanye nta yindi, ni ukubana. None se ubundi Nelson Mandela yavutse ku wuhe munsi? Oh, ibyo nabyo, ibyo ni ibintu byoroshye. Nelson Mandela yavutse ku munsi yavukiyeho. Ok, ngaho mbwira, ubu nguhaye imineke 8 ngo uyigabanye abantu batandatu, wabigenza gute? Ah, yewe, iyo mineke 8 nahita nyengamo umutobe, ubundi nkabagabanya umutobe. Ok, ngaho mbwira, ni irihe zina bita umuntu uhora ubaza ibibazo bitarangira? Ni papa. Ii, wacyana urananiye, urananiye. Ii, ubu nabuze ikintu nagukorera kuko ubu minerval nkwishyura ni iki koko, wa muswa we? None se ubundi papa, amafaranga unyishyuriramo ku ishuri wazayampaye nkajya nyiriramo imineke, cyangwa nkajya ngo ndangura imineke nkayenga nkacuruza imitobe? Class, harya ninde wanyibutsa ibintu twize ejo? Twize ibihugu n'imirwa mikuru yabyo. Ariko se ubundi ijoro, reka nkubaze, Pakistan na Tanzania ni ibihugu cyangwa ni imiceri? Ni ibihugu we mayoneze, kandi ntuzongere kumbaza icyo kibazo. Ariko jori, uzi ko koko mbimenye kuri injiji. Pakistan na Tanzania ni imiceri, ntabwo ari ibihugu. Ariko ubwo uzi n'ikindi, injiji ni wowe, ntukomeze kunyita injiji ahubwo. Ariko ubwo Joriji na Kibwa murapfa iki aho ngaho ra? Muhaguruke mumbwire mugere vuba vuba. Muhaguruke se ntararakara. Prof, impamvu turi kurwana, Joyce arimo aranyemeza uburyo Pakistan na Tanzania ari imiceri, kandi niwe watwigishije ko ari ibihugu. None se nyine prof, ibyo mvuga si ukuri? Pakistan na Tanzania si amoko y'imiceri? Aha yemwe, ngaho mureke tubireke. Ngaho nimusohoke mujye gukina. None se prof, turajya gukina saa 1 za mu gitondo aribwo tukinjira? Ahubwo dusobanurire niba Tanzania na Pakistan ari ibihugu cyangwa ari umuceri. Ndavuze ngo mujye gukina we, kandi mugere vuba vuba. Muraho, ni mushiki wa Joriji Banete. Nabasabaga ko mwakanda follow cyangwa subscribe kugira ngo mujye mubona comedy ziwe, murakoze.